muramutima za radio rumuri reka tubasuhuze kuri radio rumuri ntarungu uyu mugoroba tugiye gukora ikiganiro n'abantu bari muri Afrika twatumiye nk'abantu bari muri Afrika kugira ngo batuganire ku bibazo byaho ibibazo byabo byihariye ni uburyo turaganira ku buryo impunzi ziri mu gihugu cya Congo Brazzaville zifashwe uburyo zimeze ibibazo zifite cyangwa se n'ibyiringiro zifite ibyo rero ni muri ikiganiro cy'uyu mugoroba aho ndi kumwe na mugenzi wanjye Fabien Nkurunziza uri muri studio za Radio Rumuri I Nairobi nkuko musanzwe muhamubona naho jyewe uba uyoboye iki kiganiro ni Aloyse Simpunga uri ku cyicaro gikuru cya Radio Rumuri I Bruxelles mu Bubiligi ikaze rero mwese ariko mbere yo kwinjira mu kiganiro cyacu ndagira ngo twumve ko ibyuma byacu bikora neza mpe ikaze bamwe mu bo tugiye kugirana ikiganiro amazina yabo tubavugamo ubu ngubu ntabwo ari yo mazina yabo bwite ariko kubera ibibazo by'umutekano wabo turaje dukoresha amazina yandi y'amahimbano reka rero duhikaze bwana mugisha Jean Pierre niba utwumva ikaze kuri radio rumuri ese mumeze neza aho ngaho I Brazzaville wasuhuza abadukurikiye murakobwana Aloyse natwe turabashuhuje I Brazzaville tumeze neza rwose nta kibazo gihari umutekano urahari ubungubu nta kibazo nuko Imana ishimwe bikomeze bityo nicyo tubifuriza reka duhikaze nanone umuvandimwe wacu uri aho ngaho muri icyo gihugu sinzi niba muturanye cyangwa mudaturanye ariko nawe araho ngaho muri Congo Brazzaville Mwumva Jacques ndibaza ko twumva muraho murakomeye nawe mumeze neza Aloyse muraho yewe hari iminsi myinshi tumuri ryanyu da turaho nta kibazo ikorere kuba ibihe byiza nyine byacu byo muri Afurika turamahoro ya nuko Imana ishimwe namwe ubwo muri amahoro kandi Imana ibakomereze iyo migisha mu kanya gato rwose hari mugenzi wabo n'ubundi twari kumwe mu kanya ariko kubera impamvu zitamuturutseho akaba anyarutse iminota nk'itanu araba tugezeho ni umuvandimwe wacu witwa Ndahimana Canisius aho nawe mu kanya gato aza kuba atugezeho reka rero tudatinze twinjire mu kiganiro cyacu nyamukuru nk'uko twagiteguye n'abatumirwa bacu nk'uko nayibabwiye nkoramutima za radio rumuri mu duteze amatwi tugiye kuganira ku kibazo cy'impunzi z'abanyarwanda ziba mu gihugu cya Congo Brazzaville impamvu twahisemo kuganira nabo uyu munsi ni uko hashobora kuba hari impinduka mu buzima bwabo nk'uko twabyumvise tukaba tugira ngo baze kuduha amakuru mashyashya amakuru yo hambere yo twagiye tuyabagezaho kuri radio rumuri tweze tubabwira ko ubutegetsi bw'u Rwanda bugeze no kujyayo ndetse buri gihe tukabagezaho amakuru yabo uburyo ibihe byagiye bisimburana nk'uko tubagezaho amakuru izindi mpunzi zose za Malawi za Zimbabwe za Zambia n'ahandi I Brazzaville naho rero twagiye tubagezaho amakuru yabo ariko turaza kubabaza turaza kurangiza iki kiganiro mwumvise impinduka nshya zaje ubungubu ya ndatinze rero reka mpe ijambo abatumirwa bacu kuko nibo bashyitsi bakuru n'ubundi reka mpere kuri bwana Mugisha Jean Pierre ndibaza ko ukinyumva neza ndagira ngo rwose umaze kudusuhuza mubaze amakuru y'impunzi muri rusange aho ngaho ese impunzi z'abanyarwanda ziri aho muri Congo Brazzaville ubanza uduhe umubare wazo cyangwa se niba uzi muri rusange ese zingana iki ese ni nyinshi zingana iki ese zose zituye hamwe
ndashaka kuvuga mu nkambi, ese zo zituye mu nkambi, ese niba hari izituye mu nkambi n'izindi zidatuye mu nkambi, iziri mu nkambi ugereranije n'iziri hanze zingana iki? Ndumva ari akabazo ushoboye gusubiza ku buryo bworoshye. Ese zitari mu nkambi zo zituye hehe? Zituye zite? Bwana Mugisha Jean Pierre, ijambo ni ryawe. Murakoze cyane Bwana Aloyzi, kandi tushimiye Radio Urumuri kuba mwibuka impunzi ziri hano i Brazzaville. Twizeye yuko n'izindi mpunzi zindi ziri kudukurikira rwose bagomba kushimira Radio Urumuri. Ikibazo cy'impunzi cya hano i Brazzaville, muri kubaza umubare w'impunzi urenga ibihumbi icumi, urenga ibihumbi icumi, ariko ubu kubera ko abana bavuka buri munsi, n'ibyo bihumbi icumi bigera no bishobora no kurenga. Ubwo rero mu bihereranye n'imibereho yabo, impunzi zimwe zituye mu mujyi w'i Brazzaville, izindi zigiye zituye mu mavilaje atandukanye cyangwa se amakaritsiye atandukanye hanze y'umujyi wa Brazzaville. Brazzaville, uvuye Brazzaville mu birometero bigera nko muri makumyabiri niho impunzi z'icyentere ziri, niho inkambi iri. Iyo nkambi rero ihari kuva muri 97, niyo yamye, niho yamye iba. Na n'uyu munsi rero iyo nkambi irahari, irimo impunzi, ziratuye, abantu bose barazibona. Ndumva ubushize na minisitiri ushinzwe impunzi ubwo batangiraga sensibilisation, Marcel Gatsinzi, minisitiri Gatsinzi, nibwo yazisanzeyo, kandi n'ubu ngubu ziracyahari. Izindi rero zigiye zituye mu maregiyo atandukanye, nta regiyo n'imwe hano itarimo impunzi. Imwe nuko nta village n'imwe itarimo impunzi. Hari izicuruza, hari izihinga, hari n'izikora akazi kandi ko mu biro. Ni ukuvuga ngo hano bafite akazi gatandukanye, kandi rwose iki gihugu kiradufata mu rwego rw'imibereho, ndetse no kuba buri muntu wese yagera aho ashaka. Ushaka gutura muri region iyo ari yo yose yemerewe kuyitura nta kibazo. Urakoze cyane. Narigiye kukubaza ikibazo ariko ndisubije, mbese nisubiza, kuko iyo umbwiye uti zose ziratuye, zose zifite ibyo zikora, zifite imirimo itandukanye, abikorera ku giti cyabo n'abakorera abandi, nenda kukubaza nti ese umutekano wazo wifashe ute? Ariko sinshidikanya ko wifashe neza, kubera ko utifashe neza ntibashobora gukora iyo mirimo itandukanye. Niyo mpamvu navuga nti nihaye igisubizo. Ya nkora mutima za Radio Urumuri, reka dukomeze mu kiganiro cyacu nyine nk'uko twari twagitangiye. Dushimire Bwana Mugisha Jean Pierre umaze kudusobanurira uko impunzi magingo aya ngaya zibayeho mu gihugu cya Congo Brazzaville, umubare wazo, aho zituye n'uburyo zibayeho, ndetse akaba twijeje ko n'umutekano ziwufite. Reka rero tubaze mugenzi wacu Mva Jacques, aho tugira ngo udusobanurire uwo mubano mwiza mutubwiye urimo n'umutekano impunzi z'Abanyarwanda ziri muri Congo Brazzaville zifite. Ese ni umubano mwiza n'inzego zose? Ese ni umubano mwiza n'ikigo cy'umuryango w'abibumbye gishinzwe impunzi HCR nk'uko ari cyo kibashinzwe nyine? Ese mufitanye umubano mwiza? Ese umubano mufitanye umubano ki n'ubutegetsi bw'aho ngaho, ubutegetsi bwa Congo Brazzaville, bwaba ari ubwo hejuru, bwaba ari ubw'ibanze, aho mutuye hirya aho ngaho mu makaritsiye nk'uko babidusobanuriye? Ese abaturage ba Congo babafitiye ijisho ryiza? Ese mubanye nabo neza? Murafashanya? Mubanye kivandimwe? Tubwire muri make muvandimwe Mwumva Jacques, uburyo mubanye n'ibyo bice byose
maze kuvuga. Bo kwahera duhere kudaboro kuri leta kuko leta niyo itanga uburenganzira bwo kugira ngo yakire umuntu kandi imutuze inamurindira umutekano. Kuri leta nta kibazo rwose dufitanye, bo haba mu butegetsi bwo hejuru n'ubwo hasi, keretse wenda bimwe nyine by'uruntu bitabura, kubera ko ubundi uzi ko iyo impunzi mu kubaho kwayo igize ubwisanzure 100% yibagirwa aho yavuye. Ibyo byo ni bizwi ahantu hose. Ubwo rero ibibazo bijyanye na HCR muri deja uku kwezi gutangiye nibwo wenda basohoye amaliste y'abantu bashobora guhabwa ibyangombwa bishyashya, bo noneho ariko babifatanyijemo na leta. Ariko na mbere yaho leta yari yarabanje kugenda isura buri rejiyo ibaza uhereye muri Muraza kugera aho impunzi zose ziri, babaza impunzi buryo ki zibanye n'abaturage, babaza buryo ki ibyo zifuza, babaza ibitagenda. Ibyo rero aho byarangiye nyine ndumva hariho rezilita yuko bagiye kongera kuvuga gutekerezaho, cyane cyane ko muri abo bantu harimo abaseri, harimo abajiriste ba leta. Ubwo rero muri icyo kiganiro cyagiye gitambuka ndumva naracyasi bo ndumva wenda hari no kuba n'intambwe HCR yaba yibutse ko impunzi zaba zihari byaba byaravuye aho ngaho muri icyo kivi leta yabanje gukoranye, kuko turaturanye tukodesha amazu yabo, harimo n'ababura wenda n'ubwishyu, ariko wabasha kwihangana keretse iyo habayeho nyine ikibazo cy'umuntu upatikiriye. Ariko muri rusange abaturage bakongo kubera ko ikingirana rufite kuri uwo mubano. Ikindi ndumva wabazize kubaza ni icya leta yo hejuru. Leta yo hejuru au niveau mondial ni diplomasi ibaho mu nzego z'igihugu nyine nk'uko bisanzwe, ubutegetsi bugashyikirana bukagirana relasiyo nyine nk'uko babivugaga kuri za ambasade no muri iyo ntuza muri uwo mujyo. Leta nyine ya hano ifitanye umubano n'igihugu twavuyemo, keretse wenda ari naho wenda bagiye babahaza bureshe zo kwinjira kugira ngo bakore za sansibilizasiyo zo mu buryo bwo gutaha, ngo hakaba harabashije n'abafashe ibyangombwa bya pasiporo bagatambuka no kuri televiziyo y'igihugu icyo gihe Jospin. Ubwo rero ndumva leta ku rwego rwa leta twahunze nta kibazo gihari kuri bo, wenda no ku kibazo cy'impunzi muri rusange. Oya, ni byiza rwose. Birumvikana ubwo inzego zose zinafatanya kugira ngo zumve ibibazo byanyu, ndetse muri iyi minsi ya vuba bakaba barabasuye. Ndumva ari ikibazo cyiza, nako ari igisubizo cyiza gitanze ibyiringiro yuko ibibazo byanyu bazajya babisubiza buke buke.
Reka mbaze nanone mugenzi wacu turi kumwe. ariko kuri aho ikibazo Yego. ukize Aloise, ikibazo kijyanye na harabona ninarangiza ku bijyanye na HPR. Yego. HPR ko mbere twarafashwaga abana batiga ngo hazaho iriya close yo guhagarika gufata impunzi ibyo ari byo byose. Urumva igitigiri cyatukiye nyine kizira ibyo bintu. Sinzi niba mu gihe wenda hazabazwa abo bantu baba bararenganye muri uwo mpango icyo bazize. Kubera ko urabona nk'ubu ngubu izindi mpunzi ku isi ndumva ziba zifite faveri yo kwiga, yo kugira kuvuzwa, yo gutuzwa, za reinstallation. Ibyo ndumva wenda twe ni mu rwego rwa HCR wenda yaba yaba icyo ngicyo kitarebye ireba kuko iba ibikora. Kintele, au nord de Brazzaville. Ils sont 786 réfugiés rwandais à vivre dans ce camp de fortune. Le Haut Commissariat aux réfugiés et le gouvernement congolais viennent de leur annoncer qu'ils ne pourraient plus bénéficier du statut de réfugiés dès la fin de l'année 2011. Seule solution, adopter la nationalité congolaise ou bien rentrer au Rwanda. La majorité d'entre eux ont refusé les propositions de rapatriement. La situation au Rwanda ne serait pas encore assez stable. Le président est passé pour demander aux réfugiés qu'ils puissent se rapatrier volontairement. Mais, dû la décision de chacun, personnellement, ce n'est pas possible. Et chacun doit avoir, s'il ne rentre pas, il doit avoir ses raisons personnelles. Il y a encore 10 ans, ils étaient plus de 4 000 dans ce camp. Aujourd'hui, beaucoup d'entre eux se sont dispersés dans tout le pays et sont parfaitement intégrés à la communauté congolaise. Ceux qui restent au camp de Kintele devront eux aussi s'intégrer quand ils n'auront plus leur carte de réfugiés. Le pays qui nous a reçus, le Congo, c'est le pays qui va prendre les dispositions pour voir si comment est-ce qu'il peut nous intégrer. Ces Rwandais ne bénéficient ni d'aide humanitaire ni sanitaire. Le Haut Commissariat aux réfugiés a coupé toute assistance depuis l'an 2000. Alors la communauté rwandaise de Kintele s'est organisée, même une école a été construite. Ici, 285 élèves sont scolarisés et pour que les enfants s'intègrent parfaitement, les programmes sont les mêmes que dans les écoles congolaises. Ubundi ndumva wavuga kuri kiriya kibazo cya clause de cessation cyangwa se ari amasezerano yagizwe na HCR n'ibihugu bya impunzi z'Abanyarwanda zahungiyemo ndetse n'u Rwanda, bakemeranya ko cyangwa se bakajyana amasezerano ko ngo nta mpunzi zongera guhabwa ubuhunzi, ndetse bakavuga ibyerekezo bitatu impunzi zigiye gufata guhabwa nyuma y'icyo cyemezo. Turabigarukaho mu kanya unyemereye muvandimwe mwumva Jacques, ariko reka twakire mugenzi wacu. Turabigarukaho mu kanya, reka twakire mugenzi wacu Ndahimana Canisius, nawe muri kumwe aho ngaho i Brazzaville. Ndahimana Canisius bamaze kutubwira, bagenzi bayo bamaze kudusobanurira neza uburyo impunzi zibayeho ndetse n'umubano mwiza zifitanye n'inzego zitandukanye za Leta, zaba iza HCR cyangwa se n'abaturage bo muri icyo gihugu murimo. Twumva ari byiza rwose, ariko ndibaza ko ibyo bintu hari inzira ndende byanyuzemo kandi itari itongoye. Rimwe na rimwe ndibaza ko ishobora kuba yari irimo n'amahwa, niko babivuga. Ariko tukivuga kuri uwo mubano, mbese w'izo nzego, ndashaka kuvuga u Rwanda, igihugu cyacu tuvukamo, ndashaka kuvuga Congo yabakiriye, ndashaka kuvuga ndetse n'inzego za Congo n'iza HCR. Kuko mugenzi wawe yaratangiye kubivugaho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri. Mfite inyandiko hano yanditswe n'inzego za OCHA. OCHA ni
umuryango mpuzamahanga w'umuryango w'abibumbye wita ku mpunzi no ku bibazo by'abantu nyine bafite ibibazo bagomba kugobokwa. Aho muri icyo kinyamakuru cy'uwo muryango w'umuryango w'abibumbye cyanditse muri 2013 nibwo ayo masezerano yari agiye kubaho. Amasezerano nyine yarateranije ibyo bihugu bibiri, Congo, u Rwanda ndetse na RCR, bavuga ko ngo bagiye guhagarika donc ko bahagaritse icyerekeranye n'ubuhungiro ku mpunzi zose z'Abanyarwanda. Si kuri Congo Brazzaville gusa, ahubwo hari mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Ariko Brazzaville bashyizeho umwihariko ukomeye, kuko muri iyo nyandiko iri mu Gifaransa baravuga ngo initialement prévu le 31 décembre 2012, la clause de cessation du statut des réfugiés rwandais à la République du Congo entrera finalement en vigueur le 30 juin 2013. Une délégation rwandaise séjourne actuellement à Brazzaville pour examiner avec la partie congolaise et le Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés les possibilités de mise en œuvre de cette clause. Murumva rero ko byagiyeho tariki 30 Kamena 2013 niho ayo masezerano yashyizwe mu bikorwa. Ndagira ngo nkubaze muvandimwe Ndahimana Canisius, ese ayo masezerano bayashyize mu bikorwa byabagizeho ingaruka gute? Byabagizeho ingaruka ki? Mugenzi wawe yaratangiye atubwira ati hari imfashanyo zahagaze, ni iki? Ese ingaruka zo guhagarika ubuhunzi zavuzwe muri ariya masezerano muri 2013 zitangira kugeza n'ubu ngubu, izo ngaruka zageze he? Ni izihe, Bwana Ndahimana Canisius? Ndabanza kubashimira uburyo mumpaye umwanya wo kugira ngo tubashe kubagezaho bimwe mu bibazo tuba dufite cyangwa se bigenda bitubaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndumva uko bagenzi banjye babivuze, bakimara guhagarika ibyangombwa cyangwa se bakimara kutwambura bamwe muri twebwe ubuhunzi, ikintu cya mbere twagizweho n'ingaruka ni uko cyangombwa bari baraduhaye cyangwa se kwa dufite bamwe muri twebwe, hari igihe twajyaga tujya nko mu rugendo tukakigendana ntihagire umuntu uduhagarika. Ubwo rero bamaze kugikuraho, ubwo rero ibyo kongera kugenda hagati bamwe twebwe byahise bihagarara, tubura nyine icyangombwa cyo kugendana. Ikindi nyine nzi nimba muri kunyumva Bwana Aloyizi. Umva neza rwose, tuguteze amatwi. Ikindi ni uko umuntu wese nyine yabaga afite ubwoba, kuko nyine iyo ufite icyangombwa umuntu akakubwira ngo ntatangwa ko ugifite, kwidagaduza cyangwa se ubwisanzure bwe bwawe ni ubutumwa buba burangiye. Ubwo rero ndumva bakimara kwambura ntangiye, niyo mbogamizi ikomeye. Gusa nta muntu muri twebwe babashije guhohotera, ntawe bajya bahohotera. Nubwo mugenzi wanjye Jacques yabivuze, HCR nyine yongeye kuza gutanga ibyangombwa ifatanyije nyine na leta y'iki gihugu, numva nta muntu bari bafata ngo bafunge cyangwa ngo bamuhohotere kuko nta cyangombwa afite. Barakuca mu ijambo, uvuze akantu kanzamuye mwe kandi kabazo. Uvuze ko HCR yongeye kubaha ibyangombwa, yongeye kubibaho ryari? Byari bitewe n'iki? Muri iyi minsi ndumva ariho nyine bamwe bari kugenda babibona. Gusa
kuko ntari nabona ukuntu njya kubera ibibazo by'uburwayi nari maze iminsi mfite, ntabwo nari nabasha kumenya normalement inkomoko yabyo. Ariko bamwe muri twebwe bari kugenda badufata, usibye ko hari n'abandi nyine batari babikoze. Ubwo rero ndumva uko bisa kose bizagenda biza, kandi nizere ko n'abatari babibona bazabibona. None se abo babiha birumvikana ko ari ababa bagiye kubyaka, ariko se buri mpunzi iyo ari yo yose ifite uburenganzira bwo guhabwa icyo cyangombwa, cyangwa hari ibyo umuntu agomba kuba yujuje kugira ngo babimuhe? Bitubwire muri make niba ayo makuru yazi, cyangwa se na bagenzi bawe turi kumwe niba bashobora kukubwira nta kibazo gihari rwose. Icyo nzi cyo ntabwo bareba nta kindi kintu kindi bashingiraho batanga icyangombwa. Numva nta kindi kintu, kuko hari abari barabibuze mbere. Ubu ngubu turi kuvugana bambwiye ko babibonye. Nous sommes au camp de réfugiés rwandais à Kintélé, à une trentaine de kilomètres au nord de Brazzaville. Ici, près de 500 personnes y vivent et ont toutes perdu leur statut de réfugiés. Elles font alors face, depuis fin décembre 2018, aux diverses tracasseries policières. Théogène Hakim Rukundo, un habitant du camp. Ici, nous sommes des morts vivants parce que ces cabanes que vous voyez sont érigées ici depuis 23 ans. Le processus qui a été enclenché par l'OHL et l'État congolais n'a pas respecté la convention internationale en matière de droits de l'homme, en matière de statut de réfugié. Alors, nous ne pouvons pas rentrer parce que l'armée patriotique rwandaise qui nous a chassés du pays est toujours au pouvoir. Le président de la communauté rwandaise au Congo, Aloïs Bayungana, qui habite le même camp, se plaint des tracasseries policières. C'est-à-dire, bon, quand les réfugiés passent, la police l'arrête. Présentez-moi ta carte. La carte est expirée. Tu ne dois pas être ici. Il faut partir chez vous à l'ambassade dans votre pays. Donc, ce n'est pas ici. Mais à ce moment, ils demandent l'argent, 2 000, 3 000. Et puis, ou bien, quelquefois, il y a même des gens qu'on met dans les BJ, on ravit tout. Et les téléphones et tout ça. Les femmes plaident pour la reconnaissance des droits de leurs enfants nés sur cette terre de refuge. Angélique Karuyonga, mère de famille. Abo bana bakwiye kugira kamwe mu burenganzira bwabo, nabo bakabaha. En principe, il fallait que nos enfants aussi aient le droit comme un enfant qui est né au Congo. Et que le problème des cartes nous a fait du mal et que maintenant nous n'avons pas aucune liberté pour faire quelque chose. Nos enfants aussi n'en ont pas aussi. Parce qu'ils sont déjà qui sont les enfants des Rwandais. À Brazzaville, plusieurs associations suivent la situation de ces réfugiés et appellent les autorités à un traitement plus social. Alain Kombo est le président de l'Association pour les droits de l'homme et l'univers carcéral, ADUC, qui s'est saisi de l'affaire depuis 5 ans. La grande majorité, près de 8 400, n'ont pas eu le statut. Et ces réfugiés sont ici comme des clandestins parce qu'ils n'ont pas de documents fiables pour faire n'importe quelle opération au niveau de notre pays. Le problème, qu'il y ait une commission qui peut rassurer les réfugiés qui sont ici et certainement ils vont rentrer chez eux. Pour demain 20 juin, journée internationale des réfugiés, le gouvernement, le HCR, reste sur cette clause. Pas un seul réfugié rwandais né sur le sol congolais. Arsène Séverin, Brazzaville, VOA Afrique. Muramutima za radio urumuri mudukurikiye mwihanganire kuba nyine umurongo uri kugenda udutenguha. Murabyumva ni abantu batuye hirya no hino muri Congo Brazzaville, akaba rero ubwo imiyoboro ibitagira imiyoboro ya network ibitagira neza. Mu twihanganire, reka turebe ku murongo Jean Pierre Mugisha. Niba utwumva neza ndagira ngo nkugarukeho urebe ko ari cyo wakunganira aho mugenzi wawe Ndahimana Canisius watubwiraga ati HCR hari cyangombwa yatangiye guha impunzi. Ni inkuru nziza ku mpunzi zose, niko numva njye mbyumva. Icyo cyangombwa yatangiye kuziha ni cyangombwa ki? Ese
izagiye impunzi zose zituye muri Congo Brazzaville ese icyo cyangwa gitanga kizero ki bwana Jean Pierre Mugisha murakoze cyangombwa batanga ni byangombwa cya seri n'ubundi nk'icyo bahaye bariya ba mbere uko muzi ko hano habaye demande d'exemption no kuvuga ngo bongeye abantu kwandika bundi bushyashya bavuga ibyo bahunze ariko n'abari baravuze ibyo bahunze bigaragara bafite impamvu zigaragara bamwe ba ibyo barabi ibyangombwa ntago babibonye cyane ko twese ubundi cyo twari twarahunze twese twaje mu nzira imwe ubwo rero ubu muri iyi minsi ibyangombwa babiha impunzi zose upfa kuba uri muri ordinateri bakarebamo bagasanga uri impunzi hari zageze hano 97 hari zageze hano 98 hari n'izindi zagiye zihagera nyuma yaho umuntu wese rero watse ubuhungiro bari kugenda batanga ibyangombwa gusa hari amaliste yasohotse yabambere ubabambere barabifashe noneho ubu muri iyi minsi bakaba bari kujya mu ko muri Brazzaville ubu ngubu basa nkaho babihagaritse kugira ngo babanze bajye hanze y'umujyi kubitanga ntajiyo batanzemo ibyangombwa ku buryo impunzi hafi ya zose bazihaye ibyangombwa nta kibazo gihari rero ibyangombwa biri gutangwa gusa ikibazo gihari ku mpunzi ni ikibazo kimeze nk'aho bamwe iyo bumvise bari gutanga ibyangombwa bahita birukanka bari kujya gutanga amafaranga noneho ukibaza udafite amafaranga we urumva icyo cyangombwa yazakibona gute ubwo rero icyo kibazo nicyo gihari ariko ndumva irakizi ndetse n'ubuyobozi bw'impunzi icyo kibazo barakizi barakibabwiye nibwira yuko icyo kibazo kizagenda gikemuka urakoze cyane hari ikintu cyagobotoye cyagobotoye iryo pfundo kugira ngo ibyangu bari barabimye mbere muri secession clause muri 2013 bakabambura ibyangombwa niki cyatumye bisubiraho niki cyatumye mugenzi wawe yaratubwiye ati nawe wari ubikomujeho uti hari hari uburyo twongeye gusaba ko ikibazo cyongera kwigwa ese n'umwihariko wanyu watumye leta ya Congo yongera kwiga ikibazo na HCR birumvikana ko n'u Rwanda buriya barubajije watubwira muri make ikintu cyagobotoye iryo pfundo kugira ngo bongere basubize ibyangombwa ikintu cyagobotoye ipfundo mu by'ukuri mu gihe batwamburaga ibyangombwa hahise havuka imiryango ishinzwe kuburenganura abantu hatero umuryango wavutse hano bita Espoir uwo muryango rero ndumva wagiye ugera muri leta uvugira impunzi ndumva banditse impapuro nyinshi no muri Loni barabandikiye bandikira abayobozi apeda b'ibihugu bitandukanye basaba yuko kwarenganurwa kuko twambuwe ubuhungiro kandi tukiri impunzi kuko nibwira ko umuntu ubuhungiro bwe burangira ari uko yasubiye mu gihugu cye twebwe rero turacyari impunzi ntabwo twari twataha ubwo rero hamwe no kugenda tugeza ibibazo muri leta y'iki gihugu kandi leta y'iki gihugu yagiye ibyumva ibona yuko ari ngombwa ko twongera gusubirana uburenganzira bwacu ndumva rero ari byo igenda ishyira mu bikorwa kandi bagiye babitubwira bati nimutegereze n'ubundi ikibazo cyanyu tuzagikemura nibwira rero ko biri muri izo nzira zo kugikemura kandi abantu benshi byarabashimishije kuko ubu ngubu bongeye kubona icyangombwa n'ubundi nk'abandi bose uko babibona urakoze cyane icyo gisobanuro cyari ngombwa kuko nagira ngo n'impunzi zo mu bindi bihugu z'inyarwanda impunzi z'abanyarwanda ziri mu bindi bihugu nazo zumve inzira birumvikana ko inzira zose zitagenda neza hari izihura n'imbogamizi ariko iyanyu dushima Imana ko ari inzira yagenze neza ikaba ibagejeje ku musaruro mwiza ariko twagira ngo iyo nzira ibere
urugero izindi mpunzi z'abanyarwanda zirya no hino mu bihugu bitandukanye ku isi zumve ko icyo kintu gishoboka zumve ko icyo cyemezo cyafashwe atari atari ubuziraherezo umve ko icyo cyemezo cyafashwe cyo kwima abanyarwanda ubuhungiro atari icyemezo cya burundu cyangwa se kidashobora gukurwaho abandi banyarwanda batandukanye b'impunzi mu bindi bihugu bumve ko bashobora kwiyambaza nabo imiryango ihari uburenganzira bwa muntu bashobora kwiyambaza inzego zitandukanye zivugira impunzi kugira ngo ikibazo cyabo gisubirwemo icyo rero cyari ngombwa kugira ngo tubigaragaze niba byarashobotse Congo Brazzaville ni ukuvuga ko n'ahandi hose bigeragejwe bishoboka biterwa imbaraga cyangwa se umuhate izo mpunzi ziba zashyizeho kugira ngo icyo cyangwa cyongere kiboneke kugira ngo icyo cyemezo bongere bagisubireho urakoze cyane muvandimwe Jean Pierre Mugisha mbaza akabazo ka nyuma abashyitsi bacu abatumirwa bacu noneho tugende tugana ku musozo reka mpere kuri Cette question n'était pas à l'ordre du jour et n'a pas été abordée à aucun moment. Il y a des mécanismes qui peuvent permettre à ces réfugiés soit de rentrer si le souhaitent et ils sont facilités. Pour ceux qui veulent s'installer au Congo et peut-être bénéficier de statut de citoyen au Congo, il y a des lois qui s'appliquent. Il faudrait encore qu'ils régularisent leur situation en matière de papiers, qu'ils aient les papiers rwandais. Et en cela, notre ambassade à Brazzaville peut aider. Et après cela, ils peuvent décider soit de s'installer au Congo, de demander la nationalité congolaise. Et dans ce cas-là, c'est les lois congolaises qui s'appliquent. Sinon, je précise encore une fois que cette question n'était pas à l'ordre du jour et n'a pas été abordée à aucun moment. Ndahimana Kanizi aussi, ndabona uri ku rwongo, kuko na mugenzi wacu, umva Jacques, ndabona ari avuyeho ariko dusoza muvandimwe Ndahimana Kanisiusi ndagira ngo nkubaze ibyishimo mwagize mwumvise iyo nkuru yuko yaba ari ubutegetsi bwa Congo Brazza yaba ari HCR Leta y'u Rwanda byo sinzi niba hari uruhari ambasade yabigizemo kugira ngo icyo cyemezo cyongere gisubirwemo cyo kubaha ibyangombwa wagize byishimo ki wumva wabwira amagambo ki abantu ari abari Leta ya Brazzaville yaba ari HCR ijambo ni ryawe wafungura mikro yawe muvandimwe Ndahimana Kanisiusi katubwira ibyishimo wagize katubwira icyo wa magambo wagendera abo bantu bose babigizemo uruhare kugira ngo icyo cyemezo gisubirwemo murakoze n'ubundi kunsubiza umwanya gusa tumaze kumva inkuru nziza yuko ibyangombwa bagiye kongera kubitanga noneho bamwe mu bo tubana bakaza babitwereka yewe byabaye ibyishimo byabaye ibyishimo cyane ku buryo bamwe nyine bashimye n'Imana kandi n'ubundi n'ibyishimo biracyakomeje ikindi Leta ya Congo ni abantu beza cyane afite umutima w'abantu turabashimiye kandi tukomeje kubana nabo neza vuma bafite umutima w'abantu rero impunzi zose aho tuherereye muri Brazzaville yewe turabashimiye cyane kuko iyo umuntu yagufatiye mbarigo nyuma akaza kuza kudohora cyangwa se kubohora nta cyiza nk'icyo ngicyo ubwo rero twanejejwe n'ibyo bakoze kandi vurema Imana ibahereza umugisha noneho ku zindi mpunzi aho ziherereye mu bihugu bindi bitandukanye nabo bakomeze kwizera no gusenga Imana
no gusaba ubuvugizi hirya no hino, nabo ikibazo cyabo kizagera aho kibonerwe igisubizo, cyane cyane ko nyine ibintu bigenda bitubaho mu buzima nta ruhari tugenda tubigiramo. Ubwo rero ndumva ari uko nguko, kandi namwe nkabashimira nk'abanyamakuru, Imana ibaha umugisha, kandi turishimye vurema. Umwami wacu Yesu Kristo akomeze kubana namwe, kashimira n'abandi bose kwa turi kumwe. Ya urakoze cyane natwe nka Radio Urumuri turagushimiye kuba mutuzaniye ayo makuru mashya, izo mpinduka kandi mwemera kuza kutuvugisha no kuyadusangiza. Reka tubaze mugenzi wawe Jean Pierre Mugisha, nawe atubwire uko yabyakiriye n'amagambo yumva yagenera ababigizemo uruhare bose ndetse nawe yagenera izindi mpunzi. Muvandimwe Jean Pierre, ijambo ni ryawe. Murakoze. Mbere na mbere nanjye ndashimira leta y'iki gihugu cya Congo, kuko nubwo HCR yatwambuye ibyangombwa nta kibazo twigeze tugira, bacunze umutekano wacu. Nibwira ko bigeze iyi saha nta mpunzi n'imwe yigeze igira ikibazo, nubwo icyangombwa cyari cyararangiye, abantu baratambukaga, abantu baragenda, nta kibazo, nta muntu batangira. Ibyo rero turabishimira leta y'iki gihugu ndetse n'abaturage, kuko abaturage nabo nubwo bazi ko bari baratwambuye ibyangombwa, ariko twagerageje kubana neza kandi n'ubu turacyabana. Shimira ubuyobozi bw'impunzi, kuko nabwo bwagiye bugira uruhare kugira ngo ibyo byangombwa biboneke. Dushimira n'imiryango irengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ndetse n'abanyarwanda b'impunzi bishyize hamwe kugira ngo tubashe kwishyira hamwe turangize icyo kibazo. Kuko nibwira ko kugira ngo kiriya kibazo kibe cyakumvikana, impunzi twese twakoze kotezasiyo kugira ngo twavanse amafaranga y'amadepanse yose twazakoresha, kuko urumva impapuro zajyaga muri za Loni, impapuro zajyaga hehe ni Geneve twarabandikiye. Twafatanirije hamwe twese rero nk'impunzi z'i Brazzaville, nkaba nazo nzishimiye, kubera ko impunzi za hano i Brazzaville dufite ubufatanye, kuko HCR imbere niyo yashinguraga abantu cyangwa se ikavuza abarwayi, ariko aho itwambura ibyangombwa yase nk'aho ijugunya impunzi, kuko twahisekira hamwe impunzi twese, urwaye none nubwo adafite icyangombwa. Ubuyobozi bw'impunzi bwandika impa urupapuro, noneho twese tugakoteza amafaranga ku buryo uwo muntu aravuzwa. Nta muntu n'umwe rero ujya urwara hano ngo areke kuvurwa, nubwo HCR itari ikiri inyuma yacu. Nta n'uwigeze yitaba Imana kugira ngo abure umushyingura. Ibyo byose rero ni ubufatanye impunzi za hano i Brazzaville, kandi n'ubundi byo birakomeje. Iyo havutse ikibazo tugifatanyiriza hamwe. Ubwo rero ibyo ngibyo rwose nabishimira abo bantu bose, ndetse nshimira n'abanyamakuru nk'amwe mubasha kutugezaho ikiganiro kugira ngo impunzi hirya no hino zibashe kucyumva. Tubyumvise rero iriya nkuru yaradushimishije y'icyangombwa, kubera yuko urumva umuntu umaze imyaka ingana kuriya nta cyangombwa agira, ukumva arakibonye arishima. Twarishimye nubwo bamwe batarabibona, ariko twibwira ko n'abatarabibona bazabibona, kuko ikibazo cyacu kiri muri leta barakizi. Kandi na HCR nubwo yari yabitwambuye izi ikibazo cyacu. Ubwo rero mu ruhande rw'impunzi hano nta kibazo tubanye n'abaturage, nta kibazo gihari. Ndumva mu rwego rw'umutekano nk'uko mwabivuga, impunzi ziratekanye, nta kibazo zifite. Nkaba nkangura rero n'izindi mpunzi ziri hirya no hino kugira ngo nazo zibashe gushyira hamwe kugira ngo zijye zikemurira ibibazo byazo. Natwe rero hano dushyira hamwe kugira ngo tubashe kwikemurira ibibazo byacu. Hari ikibazo kindi wigeze kubaza mugenzi wanjye kibihereranye n'uburyo abantu bambuye ibyangombwa cyangwa se n'uburyo tubana na ambasade. Hano habayeho sensibilisation, ndumva minisitiri w'impunzi wari uriho mbere, uwo bita Marcel Gatsinzi, yaje hano atangiza iyo sensibilisation. Abemeye
meye sensibilisation rero yo gufata ama passport abo ngabo nibo bakorana na ambassade abandi baratashye bemeye gutaha impunzi rero uyu munsi wa none zikiri impunzi nubwo zirazambuye ibyangombwa ntaho zikurira mu ijambo mbere guca mu ijambo bwana Jean Pierre abatashye bashobora kubabangana iki ugeranije n'impunzi zari ziraho zose muri Brazzaville abago bagumya aho ngaho mbese bemeye abumvise icyo abakurikije ubwo busabe bwa ambassade bangana iki ugeranije n'impunzi zose zari ziraho ngaho ugereranije n'impunzi zari hano abatashye ni nk'umwe ku ijana kubera ko abatashye batashye bari kumwe na Mukantaba na Serafina uriya wayoboraga impunzi cyane ko yibwiraga ko ngo nava hano impunzi zose zizamukurikira ubwo rero impunzi zirahari nta zatashye nibwira ko abatashye ari nk'umwe ku ijana abandi barahari impunzi zirahari inkambi y'ikenteri irahari leta irayizi irayisura kuba rero memu n'abakecuru bari mu nkambi bataratashye nibwira yuko utavuga ko impunzi zatashye kuko impunzi zirahari iki gihugu kirimo impunzi nyinshi nk'uko nabatangiye mbibabwira nta regio nimwe nta village nimwe cyangwa se serire secteri regio itarimo impunzi ntabwo rero bavuga ngo impunzi zaratashye kuko impunzi ziracyahari ziracyari hano Brazzaville ya umubarire wari utugaruye inyuma nyine kuri ibyo bikorwa bya ambasade n'icyo byatanze n'umusaruro wabyo ariko dusoza icyo cyangombwa babahaye noneho ubu ngubu bari kubaha cyangwa se bari kubaha wavuze ko ndumvambwiye ko utari wagifata ariko ko ufite uburenganzira kandi ko igihe uzagishakira uzakibona nubwo hari bagenzi banyu kubera ubwoba n'iki wenda bavuga bati bizahagarara n'ibizahagarara bihutiye ngo kugenda gutangaza ruswa nyine bigatuma kugeza ku mpunzi zose bigira akabazo ariko ndibaza ko bizasubira mu murongo icyo cyangombwa niba amakuru mwarayamenye kizabazanira iki kizabageza kuki mwari mwarahagarikiwe ubufasha bwa HCR muri 2013 kubera ko ngo baba mu buhunzi ariko se icyo cyangombwa kizabagarurira iyo stati yo kuba mwakongera gufashwa kizaba mu by'ukuri kizabamarira iki mu buzima bwanyu bugiye kuza urumva icyangombwa kugenda nta cyangombwa kiba ari ikibazo noneho rero ifite icyangombwa ni ukuvuga ngo icyo cyangombwa gituma umwe iyo uhuye n'ikibazo wenda cy'uburwayi cyangwa se ugahura n'ikibazo runaka ujya kuri haseri bakagufasha noneho rero hari n'abandika za demande d'instruction noneho bakaba bashobora kujya mu bindi bihugu kuko urumva iki cyangombwa twari dufite ni igituma uba hano iki cyangombwa twari dufite cyari cyararangiye twagendaga hano muri Brazzaville ariko nta titre de voyage wafataga kugira ngo ube wajya mu bindi bihugu byo muri Afurika kiriya cyangombwa rero igihe tumaze kugifata kwibwira ko ababifashe ushaka kujya hanze ya Brazzaville mu bindi bihugu haba muri Afurika haba Burayi ababonye uburenganzira bwo kugenda ikindi cya kabiri hari ikibazo hano kijyanye n'amabanki udafite icyangombwa ntabwo ushobora kubikuza amafaranga hano ugasanga bari kujya gushakisha abafite ibyangombwa ngo bayabavanire kuri banki urumva rero nimba ubonye icyo cyangombwa uba ubonye uburenganzira bwo kwigira kuri banki ukarutira amafaranga na za simu tugura zo muri telefoni ntushobora kuzigura udafite ingaruka nziza nuko icya mbere nuko icyangombwa kuba ugifite uba ufite uburenganzira bwo kuba wajya nko kuri banki uburenganzira bwo kuba wagura simu uburenganzira bwo voyage ukajya mu bindi bihugu kuko nk'ubu hari impunzi nyinshi zimwe bagiye bajyana hanze noneho izidafite ibyangombwa rero urumva nta rensitarasiyo ushobora gukorerwa leta y'iki gihugu yaradufashije yagiye ducungira umutekano ndetse nta n'uwo yigeze ihutaza ariko urumva kugira ngo ube udafite icyangombwa utajya kuri banki ngo umuntu akohereza amafaranga
ujye kuyarotira urumva kibari ikindi kibazo ubyerekeranye n'ubufasha nk'ubufasha bwa buhabwa abatishoboye impunzi kuri HCR ntabwo mwagerageje kujya kuri HCR ngo mubabaze niba nyuma yo kubaha urwo rupapuro rwemera ko muri impunzi niba ubwo bufasha bushobora kuboneka kuko burahari ni inshingano za HCR zo gufasha impunzi ese mwarayibajije cyangwa ntimurayibaza HCR kubera yo ubundi kubwabo bari badutaye cyangwa batwanze babona ko hari iyi myaka izashira nta mpunzi zikiriho cyangwa se zimwe zaratashye ubwo rero babonye nta cyahindutse abantu ntacyo babaye ndetse nta n'uwatashye ubwo rero muri iyi minsi aho baboneye ko ibyangombwa bigiye kuzatangwa batangiye izo mfashanyo kuzitanga kandi muri izo mfashanyo bagiye bazihereza n'abadafite nabo bari barambuye ubuhungiro nibwira ko muri aya mezi abirashize hari amaliste yasohotse y'impunzi zijya gufata imfashanyo bazohereje kuri za komine z'iki gihugu ndumva impunzi zose zibizi noneho ubuyobozi bw'impunzi bukaba buri kwandika abarwayi bakaba banandika n'abandi bantu ubona ko batishoboye byumvikane rero ko kuba HCR iri kubwira ubuyobozi bw'impunzi ngo nibwandike abarwayi bwandike abasaza n'abandi bandi babona batishoboye ubwo urumva ko hari imfashanyo ihari iteganywa twibwira rero ko iyo mfashanyo n'ubundi nubwo bayihaye bamwe badafite icyo cyangombwa cyararangiye ariko buryo iyo bagiye kuyitanga nyine aba mbere babifata nabo ngabo baba bafite ibyangombwa ya reka mbashimire dusoreze ikiganiro cyacu hano ndagushimiye bwana Jean Pierre Mugisha ndagushimiye bwana Jacques Mwumva nubwo umurongo wawe wacitse mu kanya ariko uzumva iki kiganiro uburyo cyashojwe ko harimo nawe kugushimira nawe rero tukiri kumwe Ndahimana Canisius nawe reka ngushimire ndashimira cyane na mugenzi wanjye Fabien Nkurunziza mwita uruhare yagize muri iki kiganiro kugira ngo gishoboke nubwo atashoboye kukigira kugifatamo ijambo ngira ngo kubera ikibazo cy'umurongo we i Nairobi yatubwiraga ko cyari gihari ngira ngo cyamugoye ariko nawe azumva yuko twamushimiye dusoza iki kiganiro namwe inkoramutima za Radio Urumuri mwadukurikiye ndibaza ko nyuma y'ikiganiro imitima yanyu ijemo ukwezi ijemo urumuri ijemo umwezi yuko ikibazo cy'ubuhunzi ni ikibazo cyagoye abanyarwanda cyatugoye hirya no hino mu bihugu ariko ntabwo ari ikibazo kidashobora kubonerwa umuti twabagejeho inzira bagenzi bacu bo muri Congo Brazzaville banyuze bahura n'ibibazo bahura nuko bahagarikiye ubuhungiro bahura nuko bahagarikiye imfashanyo ariko kubera umuhate wabo kubera gushaka ko ubuzima bwabo bwahinduka murumva inzira banyuze kandi murumva ko byagize umusaruro impunzi zose rero zidukurikiye z'abanyarwanda zirya no hino mu bihugu niba mushoboye kubona abagenzi banyu bari Brazzaville mujye mubandikira mujye mubaganiriza kugira ngo babagezeho izo nzira zose banyuze kandi namwe ubuhunzi murimo bashobora kuba barabukomeje cyangwa se barabusharirije namwe mugire icyizere munyure inzira nk'izo bagenzi banyu banyuze muri Brazzaville ubu ngubu bari kubona umusaruro w'umuruho barushye ariko bakaba barabikesheje cyane cyane nk'uko mwabyumvise na discipline bagize ubumwe bagize umubano mwiza no kwicisha bugufi bagize imbere y'ubutegetsi bwabo cyangwa se bwa kiriya gihugu bahungiyemo imbere y'abaturage ba kiriya gihugu ndetse nabafashije muri biriya bibazo byose ukuntu baciye bugufi baka
bakabasaba kubafasha none bikaba bitanze umusaruro. Reka rero dusoreze ikiganiro cyacu hano. Bwana Jean-Pierre Mugisha, ugira umugoroba mwiza aho ngaho i Brazzaville. Namwe mugira umugoroba mwiza Bwana Aloyizi, kandi mugira akazi keza. Bwana Canisius Ndahimana, nawe ugira umugoroba mwiza aho ngaho iwanyu. We namwe mugira umugoroba mwiza kandi turabashimiye. Ibyo turashimiye cyane buriya naho ubutaha. Murakoze.